itandukanye ibibazo by'abakunzi bacu. Uyu munsi tugiye kubagezaho umugani wa Ngarama na Saruhara rwa Nkomokomo. Habayeho umuntu akitwa Ngarama, akaba n'umugaragu w'umwami. Muri icyo gihe hariho igisiga kinini kikitwa Saruhara rwa Nkomokomo. Abantu bari barakigize indahiro. Cyagiraga amaboko cyane, kikabuza umwami guturwa. Cyabonaga abafite amakoro kikabica, ibintu byabo kikabirya. Umwami agira umujinya, agiteza ingabo ngo zikice. Ingabo zirahaguruka zijya kwica Saruhara rwa Nkomokomo. Saruhara imanuka hejuru izica zose. Umwami arongera ayiteza ingabo, Saruhara nazo irazitsemba, ntihasigara n'umwe wo kubara inkuru. Amayira arasibama, ntihagira usubira kugera ibwami, bose batinya Saruhara. Bukeye Ngarama abwira umwami ati, ndashaka kwica Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga. Umwami aramusubiza ati, Ngarama urabeshya, ntiwakwica Saruhara. Nayiteje ingabo nyinshi, irazinesha zose, imbuza guturwa. None inzira zarasibye, zabaye ibisibe. None Ngarama uyibeshya, imbeshya. Ntiwashobora Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga. Nzi ko uri umugabo, ariko rero ubugabo ntuburusha abandi bose. Saruhara yishe intwari nyinshi. Ngarama abwira umwami ati, ninica Saruhara uzangororera iki? Umwami aramusubiza ati, niwica Saruhara nzaguha uruhande rw'igihugu cyanjye. Ngarama acurisha ubuhiri bw'icyuma, kandi abwira umwami ati, umbagire inka, umbagire inka. Umwami arayibaga. Ngarama yenda uruhu, yenda n'amaraso. Uruhu araruzingazinga, amaraso ayasiga umubiri wose. Uruhu ararwifureba, ajyaho Saruhara icira ibintu. Arambarara hasi mu nzira, akinjika itako n'impiri ye mu ntoki. Inkona iraza iramurora, iravuga iti, uyu mupfu wapfanye agahiri n'agahinda sindamurya. Muri uwo mwanya haza ibisiga byinshi, bizana n'umwami wabyo Saruhara. Biraterana, biroraho Ngarama agaramye, biramwitegereza. Saruhara ibwira Sakabaka iti, naherukaga ubamo akagabo, none jya kurya uriya mupfu. Sakabaka iramwegera, iramwitegereza, igaruka bwangu iti, uriya mupfu wapfanye agahiri n'agahinda simbashije kumurya. Kumurya ni ukwigerezaho. Saruhara ibwira ingurusu iti, jya kurya uriya mupfu. Ingurusu iragenda, isanga Ngarama yahindurije ijisho, ishya ubwoba. Igaruka ivuga iti, uriya mupfu mu mabyiruka yanjye sinamuriye, none sinamurya, kandi yarapfanye agahiri n'agahinda. Ibisiga byinshi bimugeraho, ariko byanga kumushira amakenga. Saruhara nayo yari ifite akoba, ariko irikomeza, yanga guhara ishema n'igitinyiro. Niko kubwira ibindi bisiga iti, murasara, uyu mupfu mu mabyiruka yanjye naramuriye. Namuriye mu ntara, namuriye mu mutara w'indorwa, namuriye mu bunyabungo, namuriye i buryasazi, namuriye i bunyabuntu, kandi mpora murya iminsi yose. None ndabagaye mwese, ntimukwiye kuba abagaragu ba Saruhara mba ndoga Nkomokomo, ndetse ndabatsemba mwese. Ibisiga birasubiza biti, nyagasani utwice cyangwa udukize, ariko uriya mupfu ntawashobora kumurya. Saruhara iti, muri imbwa, jyeweho ngiye kurya uriya mupfu, kuko nta cyatuma ntamurya. Iramanuka itanda amababa imbere ya Ngarama. Igihe ishaka kumudonda mu jisho, Ngarama ayikoza ubuhiri mu mashami.